Nardine Production en association avec Inspiration Nard Film présenté nibo batugezaho Jésus la regard de femme Yesu uko umugore amubona uko yamubonye ya niko tugiye kureba i Palestine umwaka wa 40 ubwo imyaka 7 irihiritse Yesu avuye mu isi agiye mu ijuru n'icyaro mudugudu ahantu aha ngaha n'abana higiriye bariho sinzi imikino barimo yani ditiye mana yashyize mu masomo just work on gospel fit mbasuza turi mumeze mutamahoro y'Imana komeza kwa muri mwe sasa ababyeyi aha ngaha batangariye iki Regarde la beauté de ce chef-d'œuvre que Dieu peint chaque soir. yitegereza ubwiza bw'iyi mirimo Imana ikora buri joro Ça me rappelle son immense amour. biranyibutsa urukundo rwayo ruhebuje imfitiye ndetse nawe gufitiye Dieu qui créa tout ceci. Imana yaremye biriya byose Je doute vraiment qu'il me voit. ndashidikanya ko Encore yabimbona moins me connaisse. byibuze nk'ibinanzi Le Dieu tout-puissant aimerait peut-être une personne sainte. Imana ishobora byose uko biri kose ikunda umuntu w'intungane apana njyewe Elifka niko yitwa wakibaye wari uhari imyaka 3 yatwigishije sasa umwana uraho ngaho yumva bari kuvuga ngo imyaka 3 ngo kibaye wari uhari imyaka 3 yatwigishije umwana yitavumbura ninde ngo mbese ni umwigisha Yesu umwana yitwa Safira abana ndabasuje ya to ryaro ndetse n'igejo ntabwo duherukanye mukomeze kwa mahoro mwebwe umwami wacu mukomeza gukora mushimwa n'Imana n'abantu ya dedemba bazirikana Maria Magdalena mbese wamutuganirijeho ngo yego pe tubwira inkuru ye ngo yego arabemerera byamuba mugomba gutoza abana inzira y'umwami wacu kugira ngo bazarinde basaza batayivamo kuko iyo utabikoze satani watebukira ko watoza inzira ye ibibi ya niko bimeze Mudamu ni Maria Magdalena Nous devons commencer au début. tugomba gutangira ku ntangiro igihe wahuye na Yesu Pour ohoya comprendre l'histoire de Jésus, nous kugira ngo devons mve inkuru ya commencer tout Yesu au début. tuba tugomba gutangira Comme byose nous ku l'enseignent les ntangiro Saintes Écritures. ngo nk'uko ibyanditswe byera bitwigisha ya Au commencement, mu ntangiro Dieu mbere créa na la mbere terre, Imana les yaremye plantes, isi les ibimera animaux, les oiseaux, inyamaswa et les inyoni créatures de la mer. n'ibimera byo mu nyanja De la terre, mu il fit le butaka premier homme. yakozemo umuntu wa mbere Souffla nuko dans ses narines muhumekera mu le souffle mazuru de vie. umwuka w'ubugingo Ce premier homme s'appela uwo muntu wa Adam. mbere yitwa Adamu Dieu dit, Imana il n'est iravuga pas bon que l'homme vive seul. si byiza ko Je lui umuntu aba ferai une wenyine compagne semblable à lui. nzamuremera umubanisha cyangwa se umufasha umukwiriye Dieu nuko prit une des côtes d'Adam Imana ifata et urubavu en rumwe fit rwa une Adamu femme appelée Ève. irukoramo umugore witwa Eva Adam et Ève vivaient Adamu en na présence Eva de Dieu babaga dans mu un maso magnifique y'Imana jardin créé mu pour eux. busitani bwiza appelé Imana Éden. yabaremeye bwitwa Dieu Edeni marchait et parlait avec eux Imana dans le jardin. yagendanaga nabo ikabaganiriza mu busitani nta ni kubabara nta kandamizwa yewe nta n'urupfu bagiraga Dieu dit hari à ahantu Adam, heza Imana ibwira Adamu tu pourras manger de tous les arbres du jardin, ushobora kurya ku mais mbuto tu zose zo muri iyi mangeras pas de ngobyi l'arbre de la connaissance du bien et du mal. ariko ntukarye ku mbuto zimenyesha Le ikibi jour où tu en n'icyiza mangeras, cyiza n'ikibi tu kuko mourras. umunsi waziriyeho no gupfa uzapfa timora Biblia y'Ikinyarwanda ubona iravuga ngo no gupfa uzapfa Mais un jour, ariko umunsi umwe Satan tenta Ève. Satani agerageza Eva n'umwanzi w'ibyiza we ntabwo yicara ngo atuze afata urubuto Et en donna ararurya aussi à son mari qui était auprès d'elle. aha n'umugabo we wari bugufi bwe maze ararurya nawe ararya mbega we ibyago biradutangira katubayeho hey Cet acte honteux de icyo désobéissance d'Adam gikorwa et Ève gikojeje isoni cyo kubahuka cya Adamu na Eva du jardin. cyangije umubano mwiza wo mu Entre busitani l'homme et la femme, umubano mwiza hagati y'umugabo n'umugore entre eux et ndetse Dieu. n'umubano hagati yabo n'Imana L'homme fut condamné à une vie de dur labeur, umugabo ahanishwa imirimo ikakaye y'igufu à umugore enfanter we dans la souffrance kujya et à être byarababaye dominé par son mari. ndetse no gutwarwa n'umugabo we Mais Dieu promit également qu'un jour, ariko nanone Imana yabasezeranye yuko umunsi umwe wo mu rubyaro rw'umugore umwana écraserait we la tête du serpent. azamena umutwe inzoka Dans les Saintes Écritures, mu Dieu byanditswe le byera Consolateur
parle d'un plan pour restaurer l'harmonie et l'honneur de sa création. Imana ivuga umugambi wo gusubiza ibintu mu buryo, ibyaremwe byangiritse uzabisubiza mu buryo. Uwo mugambi yawuhishuriye umuhanuzi Aburahamu. Aburahamu yiringiraga Imana akanayubaha. Imana isezeranye ko izaha umugisha Aburahamu ndetse n'ishyanga ryose binyuriye muri we abo mu isi bose. Umunsi umwe Imana igerageza Aburahamu, iramubwira ngo afate umwana we amutambemo igitambo. Aburahamu yari azi ko ari ku muhungu we Imana yaramusezeranyijeho urubyaro ndetse n'imigisha y'isi yose, ariko yiziringiye Imana arayumvira. Imana irahamagara Aburahamu, ubu ndabizi ko unyumviye kuko utanze kumpa umwana wawe ukunda. Aburahamu abona bugufi aho imfizi y'intama, maze ayitambamo igitambo mu mwanya w'umuhungu we. Iyo mfizi y'intama yatambiwe umwanya w'umwana wa Aburahamu n'ishusho igaragaza umugambi w'Imana. Umugambi wuhe? Umugambi warimbuye umuvumo w'icyaha n'urupfu, ugarura abantu w'urukundo hagati y'umugabo n'umugore. Yewe we, iyo umubano wari waragize ite, wari warangiritse. I Nazareti hari umwari wari warasezeranijwe ubukwe n'umugabo witwa Yosefu. Yitwa Mariya, yari yasezeranijwe ubukwe, mbese yari arambagijwe n'umugabo witwa Yosefu. Uwo mwari ni Mariya. Yakaga filime gasosera duhita dutangira agaseri gashya kitwa umuhanuzi Yosefu. Uwiteka ari kumwe nawe urahirwa. Mariya witinya, Imana yaguhiriye, wagiriye ubuntu. Uzatwita, uzabyara umwana w'umuhungu, uwo uzita Yesu. Mariya biramuyobera, ariko ndi isugi, ese ibyo bishoboka bite? Umwuka wera azakuzaho, imbaraga z'isumba byose zagukingiriza. Umwana uzatwita azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose. Yewe na Elizabeti mwene wanyu ategereje umwana, akabona n'ubwo imyaka ikuze, witwaga ingumba, ubu inda ye n'amezi 6, kuko nta kidashobokera Imana. Ndi umugaragu w'Uwiteka, ibyo umbwiye bingirirweho. Umubwira agahita abura. Mariya hanyuze he aramushaka, aramubura. Gasoza dutwe bagafisari le prophète Joseph, muhanuzi Yosefu agasizori teta tugatangira. Nuko Mariya ariruka nkajya gusura mubyara we Elizabeti. Elizabeti arakuriwe. Mariya, cousine Marie. Ye mubyara wanjye Mariya, cousine Marie. C'est vrai. Ye nibyo we. D'entre toutes les femmes. Mubabyeyi bose urahirwa. Ahirwe n'umwana utwite. Pourquoi ai-je moi le privilège? Kubera iki ngira ubuntu koko njyewe? Ko nyina w'umwami wanjye ari bugufi bwanjye. Kuko ukindamutsa, uwo mwana ntwite yasimbukijwe n'ibyishimo. Umutima wanjye shima Uwiteka, ubugingo bwanjye burishimye kubera Imana mucunguzi wanjye, kuko itanyibagiwe njye w'umugaragu wawe uciye bugufi. Uhereye ubu ngubu abantu bazaja banyita uwishimye neza, uhiriwe, le bienheureuse. Yesu yavukiye i Betelehemu, aho inyamaswa amatungo yiberaga. Mariya na Yosefu bari babuze aho baba. Itsinda ry'abamarayika ritangaza inkuru y'ivuka rye. Isaha igeze y'uko umwana akebwa, bamuhaye izina Yesu, bivuga Imana iratabara. Mariya na Yosefu batwaye
umwana mu rusengero kujya kumumurikira Uwiteka. Nyamara kumva ibyo ngibyo namenye yuko Yesu atazaba umuntu usanzwe. Marayika kuvuga ngo azitwa umwana w'isumba byose yashaka kuvuga iki? Nta kuntu Imana yaba yajyanye umubano n'umugore, umubano uvamo umwana. Bwibuka Mariya yari isugi. Twita rya Yesu ni igitangaza cya Mwuka Wera. Imana ishobora byose. Ese ibyo ntabwo byizera? Bari kuvuga ngo Imana yajyanye umubano n'umugore, umubano umugabo agirana n'umugore kugira ngo habe wakabona imva n'imvano y'igitangaza. Yesu yabyawe n'umugore kimwe nkawe nanjye, ngo ariko we hari ibirenze. Mujye kure y'ibyaha mubatizwe, Imana izababarira ibyaha byanyu. Imana y'ubwayo yaravuze ngo Yohana mubatiza umwana wa Elizabeti yabatizaga abagabo n'abagore mu mugezi wa Yorodani. Njyewe ndabatirisha amazi, ariko hariho undi ndusha ubushobozi azahagera. We nta nubwo nkwiye kuba napfundura udushumi tw'inkweto ze. Uwo nguwo niwe uzabatirisha Umwuka Wera n'umuriro. Azatandukanya umurama n'amasaka, azakusanyiriza amasaka mu gihuniko. Umugezi ni wa Yorodani. Wabonye filime ya Namani na Elsa? Uyu ni wa mugezi Namani yidubitsemo 7 agakira ibibembe utarayibonye. Reba aho ngaho uraza kubibona hasi. Mwuka Wera amanuka kuri Yesu ari mu ishusho y'inuma, maze ijwi riva mu bicu rivuga, uri umwana wanjye nkunda, nkamwishimira muri weho niho nshyiramo affection yose, urukundo rwose muri Kristo. Nyuma y'umubatizo we Yesu agenda umugwa yigisha, ariko ubutumwa bwe ugasanga bwuzuye mu butwari bwe. Yabyigishaga atari nk'ibyanditswe biri aho ngaho byanditswe n'abandi, ahubwo ari nkaho ari we wabivuze, ariko n'ubundi niko byari bimeze, yari we. Ariko abantu nyine ubwo byabatangazaga. Yesu umwana wa Mariya niwe. We mutuze, urusengero abantu baratuza, by'umwihariko iyo bigeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ibintu by'urusaku bishyira uruhande. Yesu agiye kwigisha. L'esprit du Seigneur est sur moi. Mwuka Wera w'Uwiteka ari kuri njye, yanturanije gutangaza inkuru nziza ku bakene, kubwira imbohe ko zubohowe ndetse n'impumyi ko zihumuka, kubohora ibisenzegeri, no gutangariza abantu umwaka Imana itanzemo imbabazi. Ngaravuga neza, ijambo bararyishimiye, ryabaryoheye. Aujourd'hui, cette parole devient réalité. Uyu munsi iryo jambo mumwumvishe ribaye impamo. Ngo iki ribaye impamo? Mesiya wenyine warigira impamo, warisohoza. Iryo jambo baragibajijeho cyane, ariko binyuriwe mu bitangaza bye benshi barizeye. Kumbe hano hari umuntu n'umusazi. Wowe umusazi wo kumanywa na nijoro aba umeze ngo nanone naniwe, aba ameze nk'uri mu nzozi mbi zitarangira. Baruhijwe. Ninde? Baboshywe ni ngo ni umwigisha w'i Nazareti, Yesu. Abaruhijwe. Waramutse n'akana n'agashuti. Va hano nta kazi uhawe n'umusazi, bari kumwirukana, barajugunya hasi, arababaje. Badayimoni baba baramugize intuza. Mwigisha, uyu mureke, uyu ni warinda ununama ngo uri kumureba. Yebwe we nawe kandi ni ikiremwa. Mariya, Yesu w'i Nazareti ushaka iki? Tuzi uwo uri we, Uwera w'Imana. Ceceka. Aramubacecekesha. Esprit mauvais, wa myuka mibi we, ngo yarimo abadayimoni 7.
Sortez de cette femme. muve muri uyu mugore abategeka. Hey, Elle est morte. arapfuye niko abantu bari kuvuga ngo aramwishe niko abantu bari Il va kuvuga. la toucher? Ubuse aramukoraho? Un homme saint ne Oya, ferait pas une telle chose. umuntu wera ntabwo yakora ikintu nk'icyo. Marie, Mariya, fille d'Abraham. kobwa wa Aburahamu. Kumbe yewe yuka yaramubase yamwigiriye, yari yabonye ubuturo Elle est vivante. kiremwa cy'Imana ngo ni muzima, we ameze neza, ngo iki ni igitangaza. Uyu muntu ninde? Abantu barumirwa. Ils lui obéissent. Ziko n'imyuka imwumvira we. C'est un miracle. Ni igitangaza. Bamuteranaga ariko none ureba batangiye kugira utaharo, hari ari gutabuka ku makanuza k'amazi. Ngo mbese ibi bishoboka bite? Merci. Arashimira ngo urakoze, merci. Merci. Urakoze. Byamurenze. Niwe uzi aho avuye. Urakoze. Urakoze cyane, merci beaucoup. Nihangane kuri sous-titre. Ntabwo nazikosoye. À partir de ce jour, Uhereye uwo j'ai voulu le munsi suivre. nashatse Je voulais kumukurikira. faire ce qui plaît à Dieu. Nifuza kumukorera ibishimisha Imana. Jewe we Imana yabara kugira neza gucya wayiva ukajya hehe? Ya hari abantu batuzi icyo Imana yadukoreye. Kubitiriza arabakurikira ntabwo bamugira. Kumbe ni uri kutubwira iyi nkuru, Mariya Magadalena. Ni uri kutubarira ibi byose. Nani we Yesu yihishuriye bwa mbere akizuka, niwe J'ai wamubonye bwa vécu mbere. longtemps dans la honte, Nabaye igihe kirekire mais n'isoni, Jésus m'a rendu mon honneur. ariko Yesu yangaruriye Sa agaciro puissance kanjye. a chassé ces esprits mauvais. Ubutware bwe bwirukankanye imyuka mibi. Mwana inkuru yayo iryohewe ni Safira. Safira. Safira ni Safira, inkuru yayo iryohewe. Dina, Dina, tu as vu ces miracles et tu l'as entendu enseigner. wabonye ibyo bitangaza unamwumva Alors tu yigisha sais ngo pourquoi j'ai yego. tout quitté pour le suivre. Ngubwo uzi impamvu nasize n'étais byose pas ngo la mukurikire, ngo kandi ntabwo nari njyenyine, ni benshi bari bakurikiye Nous Kristo. avions faim. Twari dufite physiquement inzara et ku mubiri no mu Et nous mwuka. avions besoin qu'on nous montre la voie vers Dieu. Twari dukeneye yuko twerekwa inzira ituganisha ku Mana. Après des années de déception et de lutte, Nyuma y'igihe kirekire cy'ubuyobe n'iki no kurwana, mais cyabo muri Jésus twe bari semblait amener bakizere. l'espoir sur son passage. Ariko Yesu yasaga nk'uzanye ibyiringiro mu nzira ye. Ibyiringiro ahantu byari byarakendereye bari bake bagize, ariko Yesu yari abizanye. Hano bari kugenda hari uwapfishije bagiye gukingura. Kumbe ahantu bari kunyura Yesu yahageze. Qui est-ce? Ninde Un ninde? jeune homme, Umwana w'umusore, le fils unique d'une veuve. umwana w'ikinege w'umupfakazi. We ibaze none ko ari umupfakazi n'umwana w'ikinege warapfuye. Yesu, Jeune homme, lève-toi. wa mwana w'icyo byuka, mubwira nk'aho yari asinziriye kandi abantu bahogoye do. Je barumirwa. Umupfakazi baba bagize Un grand prophète est apparu parmi nous. umuhanuzi ukomeye yagaragaye muri Dieu est twebwe. venu sauver son peuple. Imana yaje kwitabarira abantu bayo, abapfakazi bari babayeho nawe. Ebye filime ya Eliya, umupfakazi wa Sarfat, bamenye uko bari bameze, tarayirebye reba hasi baza Si kwibona. vous aimez seulement ceux qui vous aiment, Nimwakunda gusa quelle bakunda. reconnaissance en attendre? Ese inyiturano muzamwiteze Même les mutegereje pécheurs aiment izaba ceux qui les iyihe? aiment. Et si N'abanyabyaha vous ne bakunda faites du bien bakunda. qu'à ceux qui vous en font, Nimugira neza reconnaissance vous bagira en attend? neza, ubwo inyiturano izaba yihakora Les kuri pécheurs maraya en font bugufi aho. autant. N'abanyabyaha bakora ibyo. Abantu gute yakora kuriya akanamubwira n'ijambo, biriya bintu binteye iseseme. Ni maraya nawe isoni zahise zimurenga kuba Yesu amukozeho. Hoya, Aimez vos ennemis. mukunde Et abanzi faites-leur du banyu, bien. mubagirire Prêtez sans rien neza, espérer en retour. mubatware neza, nta nyiturano mwiteze, ingorane zanyu zizaba nyinshi, muzaba abana bisumba Parce qu'il est byose, lui-même bon pour les ingrats et les méchants. kuko ubwe agira neza ababi n'abeza. Tout comme votre Père est généreux. Mube abanyabuntu nk'uko so mu ijuru ameze. Jésus enseignait que Dieu Yesu traite yigishaga même les pires pécheurs, ko Imana ifata yewe n'umunyabyaha mubi, atari nk'umwanzi wo kurimburwa,
ahubwo veut nk'intama sauver et yabuze ramener dans son troupeau. ikenewe gutabarwa ikazanwa mu mukumba we satana abeshya ngo mwakoze ibyaha byinshi yesu Nous ntiyabemera ne savions pas que cette ni façon de ibinyoma voir et d'aimer ntabwo les twari gens tuzi yuko ubwo était buryo bwo valable kureba no pour ceux gukunda que nous abantu méprisions depuis des siècles. nicyo kintu bari bakeneye imyaka Tradition amajana déplaisante à nos yeux, jusqu'à ce que Jésus bangura passe en Samarie. iby'amki ngo kugeza ubwo yesu yanyuze i samariya par tous. uyu mugore wanzwe na bose ninde ni umusamariyakazi mbese ibyo ntibihagije Allons acheter à manger. Ne faisons On pas va. attendre le maître. ngwino tujye kugura ibyo kurya mu gihe dutegereje umwigisha mama ngo ni umusamariyakazi kuko ari ibyo rero birahagije ko abantu bose bamwanga hanyuma akavuga ngo ubwo hariho inyigisho icyo bari babura ni urukundo kristo yavuze ngo amategeko yose asohora mu rukundo ibintu by'ibitegeko bya biraho ni nk'ibikatsikatsi bitagira gu Me donneras-tu à boire? muroko mbese wampa amazi yo kunywa uri umuyuda buriya yaragize ngo nawe njyewe ndi umumama w'umusamariyakazi gute wansaba amazi yo kunywa waba uzi impano y'imana n'ugusabye amazi yo kunywa ni wowe wari kumusaba maze akaguha amazi y'ubugingo databuja nta kivomesho ufite kandi riba ni rirerire ayo mazi wayakura he ikivomesho ni akavaze C'est notre ancêtre Jacob qui nous a donné ce puits. ni sekuruza aburahamu waduhaye iri riba yarinywereho n'abana be n'imikumbi ye Te prendrais-tu pour plus grand que Jacob? urashaka kwigira mukuru kurusha Quiconque yakobo boit de cette eau aura encore soif. unywa aya mazi azasubira kugira inyota Mais ukundi celui qui boit l'eau que je lui donne, ariko uzanywa n'aura amazi plus jamais nzamuha soif. we ntabwo azagira inyota L'eau ukundi que je donne deviendra en lui une source vive. amazi qui nzamuha jaillira jusque dans la azamuhindukiramo vie isoko éternelle. y'ubugingo idudubiza kugera ku bugingo Seigneur, bw'iteka databuja Donne-moi de cette eau, ayo mazi afin que je wayampaye n'ai plus jamais soif kugira ngo sinzasubire et que kugira je ne inyota vienne ukundi plus puiser ici. cyangwa nzasubire kugaruka kuvoma Va, ahangaha appelle ton mari et reviens. genda uhamagara umugabo wawe maze uze Je n'ai pas de mari. nta mugabo ngira Tu as raison de dire que tu n'as pas de mari. uri mukuri kuvuga ko nta Tu mugabo as été ufite marié à 5 hommes. Et washyingiranwe celui avec n'abagabo qui tu vis batanu n'est pas vraiment ton mari. n'uwo muri kumwe ntabwo ari Tu umugabo m'as dit la wawe vérité. aho mbwije ukuri Je vois que tu umugore es un arumiwa prophète. rumirwa ndabibona uri umuhanuzi yumiwe Mes ancêtres samaritains adoraient Dieu sur cette montagne. basogokuruza Mais vous, basamariya les Juifs, basengeraga imana kuri uyu dites que c'est à musozi Jérusalem ariko mwebwe qu'il faut abayuda adorer Dieu. muvuga ngo ni yerusalemu Crois-moi, hagomba femme. gusengerwa imana nyizera mugore L'heure viendra où les gens n'adoreront le Père ni sur cette montagne ni à isaha Jérusalem. izagera aho abantu batazasengera ahangaha Vous, cyangwa i Samaritains, yerusalemu mwebwe Vous ne savez pas abasamariya trop qui vous adorez. nimuzi cyane uwo l'heure murusenga ariko Il isaha est déjà izaza là où par la ahubwo puissance de yahageze l'Esprit de Dieu les gens aho adoreront le mu Père tel mbaraga qu'il est vraiment. Lui offre za mwuka wera ariho abantu bazasenga data nk'uko ari yego we maze abantu bafunga insengero mukadagadwa mukavuga ngo n'ibiki niko bafunze mwuka wera cyangwa se bafunze ukuri cyangwa se bafunze ahantu mujya kumurikira ibijyanye n'irari ry'amaso no kwibona ku by'ubugingo abantu ugasanga bagiye kumurika uburanga bwabo abandi imyambarire amaturo ibintu nk'ibyo prend l'adoration mpamvu. pure qu'il veut. Dieu est esprit. Et Mana c'est seulement n'umwuka, par la puissance de son esprit qu'on kandi mu peut mbaraga l'adorer z'umwuka tel we qu'il est vraiment. z'umwuka we niho abantu bamusenga nk'uko bikwiye mbese n'uyu mugore wa wundi bari banze kubera ari kumuganiza we ni we Je sais ndabizi que le Messie viendra. ko mesiya azaza Et lorsqu'il viendra, hanyuma il naza nous dira toutes choses. azatubwira byose Je le suis. ndiwe je le suis je umugore arumiwe sasa urebe iyo abantu bamaze kumva inkuru nziza ya kristu bigenda biteye ibivomesho asiga aho ngaho aranyaruka iyi nkuru si yo gucecekwa iyi nkuru si yo gucecekwa ndayimenyesha imbaga itaramumenya nuko bimeze natwe niyo mpamvu tuba dukora izi filime kuko dufite icyo twamenye tugomba kumenyesha abandi muze Venez voir l'homme qui m'a dit vraiment tout ce que j'avais fait. muze murebe umugabo wambwiye byose nakoze cyo muze Peut-il être le Messie? ese yaba ari mesiya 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 Le prophète promis? umuhanuzi Impossible. wasezeranijwe ntibishoboka muze murebe mwe muze murebe heyi yarabakusanyije Mange mwigisha quelque chose. cyo gira icyo urya J'ai à manger de la nourriture mfite que vous ibyo ne kurya connaissez pas. mwe mutazi Lui a-t-on donné à manger? hari umuntu wamuhaye icyo Ma kurya we nourriture est Cyo kurya d'obéir à celui qui byanjye m'a envoyé ni et ukumvira d'achever uwantumye l'œuvre qu'il m'a confiée. no gusoza imirimo yampaye
Les récoltes sont mûres. ibisarurwa birakuze ndetse byiteguye gusarurwa. Iyo wamenye inkuru ya Kristo yaba kumuruye aba w'isamariya bose ahubwo yabamaze muze kuri Kristo. We muri abahageze bose uzi ko inkuru nziza yanageze i Samariya we. Yaba kumuye muze kuri Kristo. Baraje shahu baramwumvishe ndetse barizera bavuga ngo twizeye none atari ko byo tubwiye ahubwo kubyo kubw'ibyo natwe twiyumvisirije. Bomba kuzana abantu Kristo akabigisha bakumva. Bano muri uwo mugwa basanga Yesu baramwinginga ngo abigishe. Twagumenyeyo iminsi 2. Umubare mwinshi w'Abasamariya baramwizeye. Magadana kitubwira ninde wo muri mwe kubw'imbaraga z'ubwanga ikazagira icyo byongeraho ku buzima bwe. Niba mudafite ubutwari bwo gukora bene ako kantu gato, kuki muhangayikira ibindi bisigaye? Observez ces lys et comment ils croissent. Mwitegereza akakara uburyo gakura. Il ne file nigakora ni nikaboha imyambaro. Et pourtant Salomon lui-même dans toute sa gloire n'a jamais Ariko été vêtu na comme Salomo mu l'un d'eux. bwiza bwe ntabwo yarimba yigeze arimba nka kamwe ko Revêt muri ainsi l'herbe des champs qui demain sera jetée dans le Imana feu. yambika bene aka kantu kabaho uyu munsi ejo bakajugunya mu muriro. Mbese mwebwe ntabwo azabakora ibirenze mwe bantu mufite kwizera buke kuza kwizera kwacu. Kwizera kwanyu kwaba kungana nk'uko akabuto ka sinapi mwabwira igiti kiri hariya ngo va aho uri ujye kwitera mu nyanja kikabumvira igiti. Yewe we buri gihe hazabaho ibigusha ariko ishyano kuzaba nyirabayazana. Icyiza ni uko we bamuzirika buye urusyo ku gakanu bakajugunya mu nyanja kugira ngo atagira uwo tera kugwa. Abari mwiyambika nawe mwumvireho. Ubwami bwo mu ijuru bugiranwa n'iki? Burageranwa n'akabuto ka sinapi umugabo yafashe agashyira mu busitani karakura kavamo igiti. Inyoni zo mu kirere ziraza zicyarikamo mu ibyo avuga ndi kumva ntabizi. Hari uwo byayobeye gute yarya akanasangira n'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha w'umaraya yumiwe. Peshe abeza si bakeneye umuvuzi kenshi abarwayi. Abakwihana si intungane ahubwo abanyabyaha nibo bakeneye kubwirwa inkuru yo kwihana. Umva kiba gusa nabasha kumukoraho kumbe nakira. Hari uri kugira mu mbaga abantu baruzuranye kuva amukoraho. Tangira gufiringa gukira kujya ari kubyumva. Ninde unkozeho? Hari unkozeho. Abantu baramwuzuranye ariko ngo hari umukozeho kuko nzi yuko hari imbaraga insohotsemo. Hariho abantu bakora kuri Yesu nk'igikundi ariko hari ukora kuri Yesu nk'iby'uyu mumama wamukozeho ute wowe. Ubwo bahari baramfashe nawe kwisha nk'igifite kanze nigaragaze. Ni njye ugukozeho. Je souffre d'une perte de sang depuis 12 ans. Maze igihe imyaka 12 mbabazwa n'indwara yo kuva burani imihango. Yewe yari yarakubititse. Natakaje byose mfite ku baganga. Yewe we yivuza yarakubititse. Quand mes doigts ont touché ton vêtement, intoki zanjye zikoze ku myambaro yawe. j'ai été guérie. Nahise nkira. Yewe we. Ma fille. Mukobwa wanjye, ma fille. Ta foi t'a sauvée. Kwizera kwawe kuragukijije. Ta foi t'a sauvé. Kwizera kwawe igendera amahoro. Va en paix. Igendera amahoro. Merci. Arashimira merci. Urakoze. Ya akatugasozera tugira dute. Il l'a appelée fille. Yamwise ngo umukobwa. Quelqu'un Yego. qui selon nos lois a été impur pendant Umuntu 12 ugendeye ans.
ku mategeko yari ahumanye imyaka cumi Il a vu sa n'ibiri honte et lui a rendu son honneur. yabonye isoni zamugarura agaciro ke. Je ne sais pas ce qui guérit le plus. sinzi igikiza La kurusha puissance de ikindi, Jésus ubutware bwa kristu ou sa compassion. cyangwa se impuhwe ze, umutima we N'ayez pas mwiza. peur, petit troupeau. mwitinya Car votre mukumbi Père a trouvé muto, bon de vous donner le kuko royaume. so abona ari Vendez byiza ce que kubaho vous possédez et ubwami distribuez-en le produit bw'ijuru. aux pauvres. mugurishe ibyo mufite bivuyemo musakaze mu bakene, mwibikire ubutunzi Aucun butagira voleur ne pourra gucya. l'atteindre, et aucune mythe l'entamer. aho umujura atagira Car là cyangwa où se est ngo votre trésor, bwangirike, là aussi sera votre cœur. kuko aho ubutunzi bwanyu buri niho umutima wanyu uzaba. hari uri kuza aho ngaho arwaye icyo bita inyonjo mu kinyarwanda.